East African Daily ndabasuhuje kandi bahaye ikaze kuri iyi tariki ya 5 kwezi kwa mbere mwaka 2023 bwa mbere mu mateka y'intambara ya RDF M23 yashoje kuri Congo. Amerika yavuze mu mazina yayo uRwanda inarusaba kuvana ingabo zarwo nako muri Congo. Ibi ntabwo byigeze bibaho mu binzandiko mu matangazo yose mwagiye mwumva, ntabwo ibi byavuzwe, ariko ndabigarukaho mu kanya muri iri tangazo yasohoye cyangwa se yashyize ahagaragara yamagana iyi myitwarire y'u Rwanda muri Congo. Ejo ubwo twaganiraga nababwiye ikibazo cya societe cyangwa kompanyi Inyange yubatse mu ruganda rwari urw'umu Swiss witwa Christopher Dicken. Uyu munsi rero nkuko nari nabisezeraniye ngiye kubaha video mwebwe mwirebere, mushobora kuba mutazi ikidagi nk'icyange kandi nk'icyo nzi. Ubwo rero ariko byinshi nabivuze ejo, namwe mwihera amaso no kugira gusa ngo inkuru zacu naho twazikuye muzajye mubihuza. Igihe ariko mvuga ku Nyange, hari amakuru mfite avuga ko batwistinga, ko barimo gutwistinga yuko mbese barimo bahengeka inkuru, aho bavuga ko kompanyi y'Inyange cyangwa societe Inyange irimo irambura abaturage, irimo irambura abacuruzi mu Rwanda. Ariko uko irimo kubambura ntabwo ishaka kubishyira ku Nyange, ahubwo bantu bayo bamwe baba ituma kujya kuyishakira amata ntibishyura. Noneho mu gihe itabishyuye yo ikabeshya ko abari bo barimo kwishyura farmers cyangwa se babacuruzi ba make ndoko reka mbisubiremo neza. Inyange ntabwo irimo kwishyura babandi bayisupplying amata, noneho igihombo kikajya kuri babandi b'abaturage bari kwishyamba muri farm. Ariko amakuru amaze kugaragara ndako abantu bambwira, kubera ko bashingiye ko iriya nyandiko yanditswe irimo kubivugwa mu Rwanda ko hari ubwambuzi bw'amata. Barambwira ko aya mata yambuwe mu by'ukuri na kompanyi Inyange. Inyange isaba abantu ko bayisupplyinga cyangwa bayiha amata, hahandi itageze amamodoka igasaba abantu bari abacuruzi bato bato, noneho nabo bakazagomba kuba babishyura, nabo bakajya kwishyura babacuruzi nyine nk'uko ubucuruzi bumeze. Ibyo rero ntabwo Inyange irimo kubikora, ntabwo irimo kwishyura abacuruzi bake bacuruza amasaba makeya, yenda iki n'ikindi kinyarwanda kibi. Ntabwo irimo kwishyura baba suppliers bayo, babandi bayigemurira amata, nabo bakambura abantu bo muri farm. Ni nayo mpamvu byagoranye leta kugira ngo ibashyire ngo kubyo bise blacklist. Ntabwo bashobora kubandika ngo babatangaze ku mugaragaro, kubera ko bakikora za negotiation n'Inyange. Ariko amakuru akavuga ko barimo bashaka bo bazakora nk'igitambo cyangwa nk'ibitambo, abo berekana yuko bambuye iriya kompanyi cyangwa se nako bibambuye abacuruzi babandi bo ku rwego rwo hasi. Ubwambuzi bwa FPR ntibujya buhagarara, ntibagira konje. None bariyemeje, bagiye guhombya abaturage babandi bacuruza amata ku rwego babandi ku rwego rwa farm. Ubucuruzi butoya bwa bundi buzamura ubukungu bw'igihugu ubu burimo guhomba. Inyange y'ubwayo akaba ari yisigara yohereza amata mu mahoteli, mu bigo bya leta n'ahandi, ari gifite isoko ryonyine, kandi mu by'ukuri iyo itishyura. Birababaje cyane, ariko ni ibintu bimaze kumenyerwa mu Rwanda. Birababaje cyane ariko babandi bakeneye kwishyurwa cyane ko aribo babayakoreye bakoze iby'ibanze, abo nta mafaranga babona. Inyange ikabeshwaho no gucuruza amata y'abandi kandi ntibishyure, kuko nta kindi kigo gisigaye cyemerewe gucuruza amata
uretse yamba abandi nyine biyigurishiriza baba bafite nk'abantu babo baza kuyafata mu mago ugati ngiye litiro yanjye nyikura kwa kanaka, ariko ubundi bareba deliver cyangwa se basupplyinga mu bigo binini, amaresitora, amahoteli, Inyange ni ibikora. Kandi nayo ntishobora kubikora itabanje gukura amata mu baturage, itabanje gukura amata muri bantu bacuruzi bato bato, bakajya gukora amakontra nabo n'abandi baturage bo muri farms, abo nabo bagategereza ko bazishyurwa nabo batoya, abato nabo bagategereza ko bazishyurwa n'Inyange, Inyange ntiyishyure bariya, nabo ntibishyure ba farmers. Ngiyo ekonomi y'u Rwanda ikizize. Hagati aho Rwangombwa, guverineri wa Beneri, we ari kuri televiziyo abwira abaturage ati mwitegure akaga, ntabwo ibiciro bizigera bimanuka, ntabwo ibiciro bizigera bimanuka ari muri uku kwezi, ari ugukurikiyeho, ari ukuzaza. Ndetse arababwira ati nibura biramutse binabaye ni mu gice cya kabiri cy'umwaka, s'il vous plaît, igice cya kabiri. Ubwo se icyo cyizere umuturage ashobora kugira gutegeza mu kwezi kwa gatandatu ategereje ko umutungo, ategereje ko ubukungu, mu mbabarire nicyo nashakaga, ubukungu bw'u Rwanda ibiciro bishobora kuba byamanuka kugira ngo agure ibintu ashobora bingana n'ubushobozi bwe. Ngewe ikibazo mfite uyu munsi kuri leta y'u Rwanda, ndabizi ko nta gisubizo cyabyo mufite, ariko reka nkibaze anyways. Ese ko numva mubabwira muti dore ibyago bibategereje muri iki gihe, mwaba mufite, mushobora nibura kwerekana mukavuga ati uretse ibyo rero dore gahunda tubafitiye yo kugira ngo tubalance, dutume mutaza kugira ikibazo cyo mu mifuka yanyu cyangwa no muri konti zanyu. Ahubwo bajya hariya baravuga bati ubukungu bw'u Rwanda bwifashe neza kuko bwazamutse muri bya bindi Kagame yabeshyeje ubundi ku minsi mikuru, ngo mu cyiciro ngo kuri 10%, ariko nabyo ni byiza ko bavuze izo pourcentage, iryo janisha 10% ngo mu gihembwe cya gatatu, ariko utagira ngo ni ukuzamuka. By the way, barabigereranya n'igihembwe kindi cyabanjirije. Nawe tekereza covid ukuntu yari imeze, reba imigereranyo barimo bafata baheraho bavuga yuko ubukungu bwazamutse. Ni ukuvuga ngo niba umuntu ari kuri bombone akaba yagiye kuri serum, noneho bakavuga bati twakoze igitangaza cyangwa se ibi ni igitangaza, twazanzamutse. Ariko nabyo mfashe ikigereranyo kibi cyane kibi, kubera ko bombone na serum koko bishobora kuba ari gutanga icyizere, ariko ni nkaho hari watekereza umuntu waguye mu gihonomanga akaba azamutseho nka 1/10 cyaho yaravuye, yarari mu cyobo, ntabwo avuyemo, nta nubwo ari uvuga ngo yarari leveled n'ubutaka ngo none hagiye hejuru gato. Yoya, ntabwo ari byo arimo kuvuga. Ni ikibazo cy'ubwiyemezi, ariko nk'uko babimenyereye nta na rimwe bajya bavugisha ukuri ikibazo u Rwanda rufite. Barangije bavuga bati ibyazamutse ku bijyanye n'amahoteli 90%. 90% uzi icyo bashaka kuvuga buriya, cyangwa se nawe utazi ekonomi kimwe nanjye uzaho ayo 90% ava. Donc kuvuga niba baragize 200%, nako 100%, ntabwo ari 90% yiyongereye. Ni ukuvuga ngo kandi mu mahoteli icyo batatubwira ni iriya cogamo, ni amafaranga yinjijwe n'abashyitsi bacogamo. Ariko yagiye hehe? Ko twabyumvise ko nta n'ahandi yagiye. Transport mu bwikorezi nabwo bahavuze. Ariko urabizi ikintu ngomba kubaza abakorera nuko ibi byose nkwiriye kuzabibashyiraho nabyo mukabyumva. Birababaje cyane. Mu yandi makuru rero, kandi mu izindi updates, nuko
uyu munsi ntabwo RDF yavuye Rumangabo na Kishishe ngo byahindutse kubera iki? Ibyo mumbaze nanjye nkubaze. Ibi byose ni imikino, ibyo barimo n'ibindi, ibi byose ni imikino, ariko ntabwo byabaye uyu munsi. N'abantu bari muri buying time, barimo baragura nibangura inzira. Ibi ariko ntabwo bizabuza yuko ikigomba kuba. Muragura igihe muri bangura inzira kubera ibindi bintu nzagarukaho mu biganiro by'ejo, kandi nayo bategurije yuko amakuru angera hari uko barimo bahindura administration ya M23 bakagenda babavanamo, niyo mpamvu basubiza inyuma bakagenda bakuramo abandi bagaragaraga imbere, bakabageneweho gukora ibisa n'ibyeruye. RDF ikaba ariyo igaragara kuruta M23, ariko ndavuga kuko niyo mpamvu bahagaragara nyine mu baturage. Abenshi bo muri RDF ntibavuga n'igiswahili, ariko kubera ibiri imbere, ibyo bateganya gukora mu gihe kiri imbere. Aho bava hose ni mu migi. Kishisheho ushatse wanashiraho yuko bashobora kuba barimo bashingura abantu bahiciye. Banyarwandakazi, ibi ngibi byo tubigarukaho buri munsi, niyo makuru ya buri munsi, n'ejo nzayagarukaho. Reka rero no kuyatindaho, maze nongere mbibutse andi makuru nababwiye nzabageza. Muribuka mbabwira ko President Museveni yavuze ko adashaka ibibazo na Amerika, bityo rero adashaka kugura amavuta ya make mu Burusiya. Video rero ndayibafitiye mu kanya. Hanyuma ariko tukiri muri Uganda, General Otafire, Ministre w'umutekano, ushatse wabyita ko ahanganye na Muhozi, ariko iyo ni inyito y'ikindi kiganiro mu minsi iri imbere. Aravuga ko Muhozi ntabakangishe ko ari umwana wa Perezida Museveni. Banyarwanda, abaganga mu Rwanda bararira ayo kwarika. Singiye ntabwo najya muri politiki ya FPR kubijyanye n'umukozi uwo ari we wese, yaba ari abaganga, yaba ari abaforomo, yaba se ari abahinzi, yaba ari abubatsi. Ibyo mbigiyemo muzi ko ntabwo wabona aho hera naho utangira, ariko kimwe cyonyine nuko ejo bundi mwaka ushize bemeje yuko amasaha y'akazi ahindutse, azajya atangira 3:00 za mu gitondo ku bakozi bose ba leta. Mu Rwanda rero bavuze ko ayo masaha atareba abakozi b'abaganga, abakora muri health centers cyangwa se health care centers, kubera yuko yenda bakora ibikorwa by'ubutabazi. Iyo bigeze aho bakeneye barabimenya ko bazabitabaza, ariko bo ntibashobora kumenya ibibazo bafite. Abaganga no kuvuga ngo baravuga ko bagomba gukora amasaha menshi arenze y'abandi, ariko ntibabe compensated n'ayo masaha bakora. Banyarwandakazi, mvuze iby'u Rwanda, abipfa nako by'u Rwanda bwakwira bugacya. Reka rero ntabatindiye ngaruka inyuma kuri ya rwandiko cyangwa se kuri ya tangazo rya USA. Etazini ejo yasohoye itangazo riri blunt, itangazo riri clear aho bahagaze cyangwa se kubijyanye n'amaraporo amaze iminsi akorwa kuri Kongo. Imwe muri ayo maraporo ni raporo y'aba expert ba ONU iri iherutse kuza, iri rurangiza nabahaye nababwiye ibikubiyemo ahangaha kuri East Africa y'icano ya East African Daily. Muri iyi raporo ntabwo nzi impamvu Etazini yongeye kuvuga ko ishyigikiye iyi myanzuro y'iyi raporo. Mu byo yavuze ntiyirengagije ibintu byose biri muri ya raporo, ariko yavuze ku basirikari ba FARDC, ntabwo yigeze ivuga leta ya Kongo kwikorana na FARDC.
no nako na FDLR yavuze FRDC ko bamaganye imikoranire ihari hagati ya FRDC na FDLR. Ni ukuvuga ngo ibyo barabiverifiye basanga hari possibilité mu bice bimwe na bimwe aho hari aba FDLR yenda FRDC ishobora kuba ifite za communication ndetse na za collaboration ku rwego runaka. Ibyo barabivuze. Bavuga iriya mitwe yindi yose ko igomba gushyira intwaro hasi. Bavuga ko imisezerano ya Rwanda na ya Kenya yose bayashyigikiye. Bageze ku Rwanda bavuga ko u Rwanda rugomba kuvana ingabo zarwo muri Kongo. N'ubwa mbere ibi bivuzwe muri aya magambo uko nibwo bwa mbere bivuzwe. Jewe nibwo bwa mbere mbisomye nkanabyumva muri ubu buryo. Ubundi baravugaga ngo abantu bose bafasha gushyigikira imitwe ya M23 bagomba kubihagarika, bagira gute, bafasha imitwe yitwaje intwaro ABC. Nibwo bwa mbere havuzwe ku mugaragaro ngo Rwanda kura ingabo zawe muri Kongo, kubera ko mu yandi magambo ikinyoma cyanyu kirazwi, mureke gukomeza kubeshya ingabo zanyu ziri muri Kongo, muve muri Kongo. Ngibyo rero ibyo kuri iriya tangazo rya USA. Ariko noneho i Rwanda mwege mwasomye amakuru ndabizi, mwigeze mubona bavuga ibintu nk'ibyo? No, ntibashaka kubivuga, ahubwo baravuga ko ngo Amerika yamaganye Kongo. Ntabwo ariko bimeze. Tangazo rirahari ndetse murabibona ahangaha kuri ku mafoto y'Ikiganiro. Ntabwo bikeneye ubushakashatsi burenze ubu ngubu cyangwa kuza ahangaha kuri channel ya East African Daily. Reka rero ngaruke ku Nyange nubwo nari nabivuze. Mwibuke ko ejo nababwiye ubwambuzi bwa Kagame kubijyanye n'aya makompanyi, uburyo Kristo Venture yatwaye iyi kompanyi. Ndagira ngo mbakinire iyi video mwirebere n'amaso yanyu, murebe ikinyoma buriya no mu maso kiragaragara. Murebe ikinyoma cya Kagame ku maso, murebe ikinyoma cya Kagame mu maso, murebe uburyo na makuza bimwe nababwira ejo ubwoba afite. Murebe uburyo Kagame koko ari nukuri igisambo cy'ingufu, umujura. Akareba umuntu mu maso ati kompanyi yagize itsembatsemba, yakorewe jenoside, business yawe kimwe n'abantu nuko byagenze, barapfuye n'abantu barapfa barashira, none na company yanyu namwe yakorewe jenoside. Sinzi niba ari jenoside yakorewe ama business, niba bazayita ko ari jenoside yakorewe ubucuruzi, yakorewe barwiyemeza mirimo cyangwa ama company barwiyemeza mirimo. Reka murebe iyi video nkuko nabibasezeraniye. Mva byiza kushyiraho iyi video kugira ngo njye nsobanura bikeye, mubyibonere. Tuzabiganira hagati yacu twongeye gukora live show. Hanyuma rero mu bindi biganiro nabwo nari narababwiye ko nzagaruka kuri video ya President Museveni aho yavugaga ati ntabwo nshaka amavuta y'Abarusiya, sinshaka ibibazo n'Abanyamerika. Abanyamerika ni inshuti zacu, Abarusiya ni inshuti zacu, aba westerners bose ni inshuti. Ntabwo nshaka kugira impaka nabo. Ayo mavuta y'Abarusiya muyareke, tuzakora ubundi buryo turebe uko twabona amavuta. Mwemere muyagure ku giciro gihenze, ariko nta mavuta yabo ubu dushobora kunegosia. Ngiyi video rero nakozeho reference ejo bundi. Iyi ni imwe mu byo bavuze ahari yakoraga muri New Year's address. Ijambo ryamaze iminota 47 aho yavuze byinshi, ariko aha ni agace kavugaga ku mavuta y'Abarusiya. Consequently,
we have avoided negotiating with the friendly Russia, because Russia is our friend. We can negotiate with them for cheaper oil, like India has done, because we are also friends with the USA and all the Western countries. So while we could negotiate with Russia for this cheaper oil, like India has done, we are avoiding it up to now because we don't want quarrels with our Western friends, at least for now. Instead, we are intensifying diplomatic contacts quietly to resolve the whole issue. In the meantime, we are handling the part of the problem that is easy for us to handle, the shortages. The prices may be high, but let the goods be there. Let's not have two problems. Let's not have a problem of high prices and shortages. The shortages were partly due to the poor rains of the past seasons. Banyankwele called the season Eshumi. That is why we resolved to intensify the use of irrigation so as to immunize our agriculture against the erraticness of the weather. We are also intensifying efforts to produce products like palm oil that is used in the manufacturing of soap instead of importing it from Indonesia. Reka rero mbasezereho kuri uyu mugoroba cyangwa se igitondo mwebwe aho bwakeye. Mbakangurira ikiganiro cy'ejo aho hari byinshi mbahishiye, harimo bimwe bya kiriya kinyoma cya RDF na withdraw ndetse n'ibindi. Mukomeze munogerwe n'umunsi cyangwa se umugoroba naho butaha cyangwa se nahejo.